Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si yasashimwe ndabasuhuje mwese bari mu nzu y'Imana namaze ijambo ry'Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye kumva ijambo ry'Imana, reka dusenge. Urakoze mwami Yesu kubwira ijambo duhaye ngo nitubere umwigisha kandi buri wese yunguke. Sabe ugiye kumva ijambo ry'Imana nonaha n'abazabyumva nyuma bose ndabasabiye mwami kugira ngo buri wese umwiteho buri wese kandi umwere igisubizo mu byifuzo byose afite. Abarwayi bakize ndabigingiye kandi ngushimiye ko bakijije mu izina rya Yesu. Amen. Tugira kumva ijambo ry'Imana tubona hano mu byakozwe n'intumwa igice cya 18 ndavuga ku murongo wa gatatu ariko kugira ngo byumvikane neza reka mbere ku murongo wa mbere ngeze ku wa gatatu nyine. Hanyuma y'ibyo Pawulo ava muri Atenayi ajya I Korinto asangayo umuyuda witwaga Akwila wavukiye I Ponto wari uvanye muri Italiya vuba n'umugore we Prisikira kuko Kilawudiyo yarategetse Abayuda bose kuva I Roma nuko ajya kubasura abashakaga kumwumva cyane nahangaha ngo kandi kuko basangira umwuga abana nabo bakorana imirimo kuko umwuga wabo wari uwo kuboha amahema. Uyu munsi tugiye kuganira ku ijambo rijyanye no kuboha amahema ariko nanone rigafata no ku yindi myuga itandukanye abakozi b'Imana bakoze kandi bikaba ari ibintu byemewe muri gahunda y'Imana. Tugira kureba abantu aga tubonye Pawulo ariko ndagira ngo tuze kumugeraho mvuze no ku bandi bantu Bibiliya itubwira ibyo bakoze cyangwa se imirimo bakoze mu buzima bwabo bwa buri munsi. Ndavuga ku bantu bageze kuri batanu ariko nihuta. Ndavuga kuri Dawidi, mvuge kuri Yosefu, mvuge kuri Petero, mvuge kuri Yesu, aya mvuge no kuri Pawulo. Dawidi we umwuga we mwese ndumva muwuzi. Dawidi yari umushumba w'intama, yari umushumba yakoraga umurimo w'ubushumba akaboneka mu ishyamba mu mashyamba buri munsi ari umushumba w'amatungo ya se kandi akabikora neza. Yabaye umushumba igihe kitari gitoya rwose. Bibiliya ntabwo itubwira ko hari abandi bashumba babaga bari kumwe nawe ariko byanze bikunze ndumva hari abandi bashumba kuko ntiyari wenyine w'umushumba. Njye nibaza nkavuga nti ese Dawidi amaze kuba umwami aho yongeye kwibuka abashumba bari bafatanije cyangwa se babaga bari kumwe umunsi ku wundi bose ari abashumba kuko iyo usomye Bibiliya usanga ko Dawidi ngo ajye muri bakuru be hari umushumba ngo yasigiye intama ze. Ndibwira ko byose amaze kuba umwami cyangwa se amaze kuba umuntu ukomeye atabuze kwibuka uwo mushumba nibura yasigiye intama z'icyo gihe kimwe n'abandi bashumba babaga bari kumwe. Ndibwira ko Dawidi yabikoze neza kuko Dawidi yagiraga urukundo kandi ndibwira ko atibagiwe vuba vuba umwuga we.
Dawidi yabaye umushumba ariko byarangiye abaye umwami w'igihugu cya Isirayeli. Byarangiye abaye umwami. Undi muntu tuvugaho ni Yosefu muziko yagize ubuzima butoroshye, bakuru be baramugoye cyane, bamukorera ibintu bibi cyane baramugurisha, ageze mu Egiputa aba umuboyi, aba umuboyi akora akazi k'ububoyi, akazi k'ububoyi harimo ibintu bitandukanye, guteka, koza amasafuriya, gukuba ibyo byose, guhata, kugira gute, ibyo byose yabikoze ko byarangiye abaye Minisitiri w'intebe cyangwa se abaye umutegetsi ukomeye mu gihugu cya Egiputa. Yosefu kandi nk'uko mubizi ni umukozi w'Imana ukomeye nawe, kandi amateka ye ni amateka azwi cyane, yabaye umuntu ukomeye cyane muri Bibiliya. Undi nanone nshaka kuvugaho ni Petero. Petero yabaye umurobyi w'amafi, yari umuntu w'umuhanga cyane mu kuroba amafi, ariko Yesu aza kumuvunjira amubwira ko ahubwo naho agiye ku burobyi w'abantu, ava mu mafi ajya mu bantu. Petero ni umuntu ukomeye cyane tuzi, kandi byatangiye ari umurobyi w'amafi ariko hanyuma aza kuba umurobyi w'abantu, kandi ari umuntu ukomeye muri Bibiliya tuzi. Undi twavugaho ni Yesu. Nta gushidikanya ko yafatanije na Yosefu. Yosefu yari umubaji, byanze bikunze Yesu nawe yari umubaji, kuko yafashaga Yosefu imirimo y'ububaji. Yesu nawe yakoze umurimo w'ububaji, ariko nk'uko mubizi nyine Yesu ni Imana, yarihinduye umuntu ariko Yesu ni Imana. Ariko icyo gihe yakoze umurimo w'ububaji kandi akorana na Yosefu, uwo murimo awukora neza. Ubu rero tugeze kuri Pawulo. We Pawulo yarize araminuza, umuntu uzi ubwenge, umunyabwenge cyane ukomeye, ariko kubera umuhamagaro ntabwo abashije gukora akazi gasanzwe kajyanye na diplome ye, ahubwo yakoze umurimo w'ivugabutumwa mu buryo bukomeye, kandi ndetse Bibiliya ivuga ko ngo atari yemerewe kuruhuka. Pawulo agenda bivuga ko atari yemerewe kuruhuka, yari umukozi ukora nta kiruhuko. Noneho rero mu gihe atari kuvuga ubutumwa agakora umurimo wo kuboha amahema. Kuboha amahema byamufashaga kubona udufaranga akoresha mu ngendo ze, no kubona ibyo kurya, no kubona amafaranga amufasha mu buzima bwa buri munsi. Pawulo kandi nk'uko mubizi ni umukozi w'Imana ukomeye cyane, nawe twavuga ko rwose nawe yageze mu ishuri ryo gukora imirimo iciye bugufi. Aba bakozi b'Imana bose mbabwiye, murumva ko bakoze imirimo iciye bugufi, bakoze imirimo abantu bavuga ko igayitse, bakoze imirimo abantu benshi basuzugura, bakoze imirimo abantu benshi bahunga, bakoze imirimo abantu benshi batifuza kuba bakora rwose, ariko bayikoze neza, kandi ntibyabujije kuba abantu bakomeye mu bwami bw'Imana. Uyu munsi Imana ibantumyeho ngo muhe agaciro imirimo Imana iba yabahaye gukora mu buzima bwanyu. Mujye mwubaha imirimo Imana yabahaye gukora, kuko burya Imana ibiha agaciro. Niba uri umushumba, ragira neza izo ntama. Niba uri umubaji, baza neza ukore umurimo neza. Niba uri umurobyi, umurobyi ukore umurimo neza, ukore kandi wubaha Imana. Niba uri umuboyi, uwo murimo ukore neza, wubahe ba shobuja kandi ujye wubaha Imana. Niba uboha amahema, cyane cyane abakozi b'Imana, kuboha amahema dufite uko tubyumva. Kuboha amahema ni imirimo dukora kugira ngo idufashe kubaho no kubasha gukora umurimo w'Imana neza, dufite ikidutunga, dufite ikitubeshejeho, dufite tudasabiriza, tutiba,
ahubwo tugatunga no kubaha kubaha amahema bisobanura umurimo wose umukozi w'Imana ashobora kwinjiramo cyangwa se ashobora kuba akora muri iki gihe kugira ngo abashe kubaho ataremereye abantu atirirwa agasabiriza atiba atifuza ahubwo umurimo ukamutunga ukamubeshaho kandi akarushaho gukora umurimo w'Imana bitewe n'uko afite support y'umurimo wo kubaha amahema akora umunsi ku wundi kugira ngo abashe kubaho mu buzima busanzwe. Uyu munsi rero Imana ibantumyeho ngo muha agaciro imirimo mukora uyu munsi. Mwe gusuzugura icyo mukora uyu munsi kandi mwe kwitotombera Imana ngo mwifuze imirimo y'ibitangaza muhumure Imana abasha kubavunjura ikabaha n'indi mirimo ikomeye ariko iyo ngiyo mukora uyu munsi muyishimire kandi muheshe Imana icyubahiro. Kubaha amahema rero ku bakozi b'Imana nibo cyane kubwira uyu mwanya mubaha amahema neza kandi mubaha Imana mutitotomba muhumure mufite agaciro kanyu. Ntabwo Dawidi byamubujije kuba umwami, ntabwo Yosefu byamubujije kuba minisitiri w'intebe, ntabwo Petero byamubujije kuba intumwa ikomeye, ntabwo Yesu byamubujije kuba Imana, nta nubwo Pawulo byamubujije kuba intumwa ya Yesu ikomeye idasanzwe kandi akaba umuntu ukomeye cyane kirengereye mu murimo w'Imana. Ubwo muha agaciro muheje agaciro mwubaha imirimo mukora uyu munsi. Iyo mirimo yose ku bakozi b'Imana nayita kuboha amahema. Umurimo ukora uyu munsi mu by'ukuri umukozi w'Imana umurimo we nyakuri ni ukuvuga ubutumwa, niwo murimo ukomeye abakozi b'Imana tuba dufite. Indi yose dukora ku mpande itubeshaho nibyo Bibiliya yita kuboha amahema, nibyo twita kuboha amahema. Tubikore neza tutitotomba, tubikore neza dushima Imana, tubikore neza twubaha Imana, tuboha amahema neza twishimye, tuboha amahema neza mbese tuvuga Imana neza, dukora umurimo w'Imana neza, duhesha Imana icyubahiro, tuboha amahema neza tunezerewe, tubaha amahema neza tubona ko imbere yacu ari heza. Kuko ibi byose birangira umuntu wese aha agaciro mu by'ukuri akwiriye. Bamwe babaye abami, abandi byabonetse ko ari abakozi b'Imana badasanzwe, hanyuma Yesu we n'Imana kandi ntibyamubujije gufasha Yosefu, bakabaza kandi bakabona mbese inyungu ivuye muri uwo murimo wo kubaza. Byose birangira Imana yerekanye uwo uri we. Uyu munsi wemera umurimo wo gukora nubwo waba uciriritse, ariko imbere yawe ni heza cyane. Imbere yawe burya umuntu udasanzwe, imbere yawe burya umuntu ukomeye, kandi imbere yawe isura yawe nyakuri Imana izayerekana. Humura, ukomeze ushikame, ubahe umurimo wawe uri gukora uyu munsi kandi unezererwe, uwishimire kandi ubahe Imana. Tugiye gusenga. Urakoze Mwami Yesu kubwira ijambo. Ni ijambo rije rihugura buri wese kugira ngo yishimire umurimo akora kandi awunezererwe. Kandi buri wese yumve ko kuboha amahema bitabuza Pawulo kuba intumwa ikomeye. Kuba umwungeri cyangwa kuba umushumba bitabuza Dawidi kuba umwami. Kandi ko kubaza bitabuza Yesu kuba Imana. Ibi byose byerekana yuko ubuzima bwacu nyakuri ni ubuzima buza nyuma, ntabwo ari ubwabanje, ahubwo ubwo tugiye kwinjiramo, ubwo tuzinjiramo cyangwa se agaciro kacu tuzakabona mu by'ukuri nyuma y'ibi byose, niho umuntu wese bizerekanwa neza uwo ari we. Ariko mu buzima turimo uyu munsi, Mwami Yesu dushoboze kubamo neza, dukora neza ibyo dukora kandi tukubaha, dukora umurimo wawe nk'uko bikwiriye, mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe nshuti yacu, ni utwikorerera imibabaro.